Yewe, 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 bantu banjye, mumeze mute? Bo rero sasa ukuntu ubu ngubu ibintu bimeze, ubu ngubu ibintu nta mikino, ubu ngubu ibintu byahinduye isura, ibintu byahinduye isura. Ubu ngubu ntabwo ibintu bicyoroshye, bitewe rero na saga maze iminsi numva hagati ya Firidawusi na Ndimbati. Njyewe nafashe umwanzuro, njyewe nanzuye. Mbaza uti ngute? Yaba muri karitsiye, yaba mu mujyi, yaba ahantu hose ndi kujya, ubu ndi kugenda nihishe. Ntabwo ndi gushaka yuko abakobwa bambona, bitewe n'ibintu nzi nkora muri karitsiye. Ubu ndi kugenda nihishe, ubu ndi gufata ingofero nkagira utya nkayimanura, naba ndyamye, naba mbyutse, naba ndi gukaraba, naba ndi gutembera, naba ndi mu kazi, ingofero iri kuba imeze gutya. Sindi gushaka umukobwa unca iryera, reka da! Ibintu byakaze, my friend. Ngo nguki? Urebye nabi rero RIB nawe iragutamo, mba nkwambuye, dore ngaho undi iragutamo, iragutamo. Niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro, ubu ngubu ni gutya. Sekwa ni gutya. Hey! Mm, mm. Hey! Mm, mm.